Mbifurije kugubwa neza mwe mudahema kutwereka ko mudukurikirana umunsi ku wundi. Ni Chapa Entertainment ukurikiranye nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kuvuga ku musore uhagaze neza ku ruhando mpuzamahanga mu bijyanye no gukina no kwandika ibyo dukunze kwita content creator mu bijyanye n'urwenya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ingofero y'urugara rwihenahinnye, ijiri y'umukara, ishati y'umweru, ipantaro y'umukara yo mu bwoko bw'itise, umukandara wayo nirase, icyo nicyo cyangwa Chapa. Emmanuel Kazungu, amazina yiswe n'ababyeyi. Ubu nta wundi ni umusore uzwi ku izina nka Mitsutsu cyangwa Emmy Brown nk'uko bigaragara ku rubuga rwa Instagram ye, aho akurikiranwa n'ibihumbi bisaga 95, we agakurikirana abantu babiri gusa. Uyu musore ukunzwe cyane akunda gukina muri style y'umudage izwi ku izina nka Shariro. Umurebye mu maso ari gukina yambaye imyambaro y'akazi, ushobora gukeka ko ari umusaza, ariko ubwo yivugira ko ari umusore w'imyaka 26. Mbere yuko yinjira muri sinema nyarwanda yari asanzwe yitwarira imodoka, nyuma aza guhindura akazi yigira mu kimotari, aho yemeza ko na moto ya mbere yajyanye mu muhanda yari yayatsemo keredi cyangwa ikizwi nk'inguzanyo mu rurimi rwacu rwa Kinyarwanda. Iyi nguzanyo yemeza ko yatse muri sako iwabo mu cyaro, kuko yari amaze gutahura ko ariho umugati uri mu kimotari kurutaho gutwara imodoka. Niko guhita yinjira umwuga nyine. Uyu mwuga avuga ko yawukoreye mu mujyi wa Kigali guhera 2016 kugeza 2020. Birumvikana ni imyaka 4 yagakoze. Uyu Kazungu Emmanuel aka Mitsutsu yavukiye mu cyahoze cyitwa Komine Kibungo, kuri ubu ngubu ni mu ntara y'Iburasirazuba bwaryo mu karere ka Ngoma. Uyu musore yivugira ko ubwe nta mpano yiyumvagamo yo gukina, nyamara ku rundi ruhande ayibitsemo muri we, ariko atarabivumbura itaranto yari itabitse muri we. Dore uko byagenze kugira ngo yisange yavumbuye impano yari imurimo. Nk'uko twabyumvise haruguru, yari umumotari, ariko umukiriya w'imbere yari afite yari umusore uzwi ku izina nka Nyakso aka Umusamariya. Yamutwaraga buri munsi bakagenda baganira. Mitsutsu yumva arushijeho kubikunda cyane, ndetse muri we yumva bimujemo ko nawe yashobora gukina. Niko gutangira kuzajya abiganiriza aka Nyakso Umusamariya, uzwi ku mazina menshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, nawe muri urwenya yaragafashe cyane. Biharo batangira gupanga uko byazagenda. Hagati aho Mitsutsu yahise yihitiramo ko yazajya akoresha style nk'iya wa mudage uzwi ku izina rya Shariro. Yemeza ko byamugoye, ndetse kuri we yumvaga yanabivamo, dore ko yanisubiriye mu rugo. Nyuma yaje kongera kuvugana na Killaman aka Daddy, nawe ukunzwe muri iyi minsi, yongera kumuremamo icyizere n'imbaraga, ariko kubwo kwihangana byaje gucamo aramenyekana. Yongera gushimira umusore wahoze ari manager wa Nyakso, ubu nta wundi ni uwitwa Hamzos, dore ko ari nawe wamukoreye video za mbere, ari nazo zamuteye akabaraga ko gukomeza. Avuga ko ikintu cyamuteye kongera kwisanga muri sinema nyarwanda nuko yabonye umunyamakuru ukunzwe muri uruganda rwa showbiz nyarwanda, ubu nta wundi ni Lucky Nzeyimana ukora kuri RBA. Uyu munyamakuru azwi cyane mu biganiro bya showbiz kuri televiziyo nyarwanda ikizwi nka Versus. Yaje kumureba kuri tele, nabwo ahageze asanga Mitsutsu ntawe uhari, birumvikana yari yibereye mu cyaro. Mitsutsu abimenye byamuteye imbaraga, bityo agomba gukora cyane, ndetse yemeza kuva mu cyaro.
urugendo rwe mu gutangira ubwo yemera ko iya moto yatumaga abona amaramuko yarayigurishije kugira ngo akomeze filime yari ari gukora, ariko biranga bibaye ubusa, moto irashya na filime iranga. Gusa ntiyacitse intege, yongera gushimira cyane Kanyabugando Nyakso ko yamufashije ibishoboka, yari ashoboye byose, dore ko yanamucumbikiye mu gihe kitari gito ubwo yari avuye iwabo yongeye kugaruka mu mujyi wa Kigali aje gukomeza filime, cyangwa se aje kongera kwisubiza muri sinema nyarwanda. Uyu musore mu by'ukuri yari yarahangayitse, ubukene ari bwose, moto yamutungaga yarayigurishije, ariko yongeye gusubizwamo imbaraga, yongera kugaruka mu kazi. Ikintu twakwigira kuri uyu musore ni ukudacika intege, ibyo twita mu ndimi z'amahanga never give up. Nongera kukwibutsa ko ari Chapa Entertainment wari kumva nk'ibisanzwe, nkubitsa gukora subscribe, share and comment kugira ngo dukomeze kubana muri ibi biganiro tugirana. Ciao ciao, nakagaruka.